Haima kwa nashaka kujikaronji na abge mwe mwuri hafi. Iye. Baibari hafi kabisa tuwa temo. Karonji tumanu kariko. Bahungu wabone chesi. Ee bariba mwagaye mukanya fone imbiwa nicitse bari bamamagaye barongera buri ya mukanya harya twegwe ntukabahamagara bigakunda bahamagare nibo bahamagare iriho aho ngaho yes aha kodem ako karonje kucyata kodem kodem show zimeze neza kucicuye yamize karonje kibuye seze naze si karonje ako kukira ubavu yamize bavuna abanyabirori urumva bavuna abanyabirori urumva yifashe sinzi nimba aho ngaho iriho ya ya Sibora dali mnatukumba Nisaf mvuga ndakumva Yego sawa imeze fite Sawa nisaf imeze fite Natwe nisawa Eh numva biri gucikamo ariko ndagerageza nkumve Uyu ariko turakumva turakumva 5 kwa 5 kabisa Sawa makoze nanje ndabumva na kibazo umeze mute Tumeze neza cyane tukatugira ngo tubwire kuri gahunda y'ikarongi bagaze bitiye gahunda yitegegutse kugira ngo mudukurikiye muri aka kanya menye uko ibihagaze Yohana ikare ikarongi rero bikomeje kumera neza ni ikarongi mu mugi kuri no wa gatandatu biterekesha tuzukwa munani ahitwa kuri Canifo Beach turi kumwe n'aba turi kumwe n'abantu bazadufasha kugira ngo umunsi wacu ugende neza abadigere abartiste kumwe bari kubarimo Juno kugeza uyu munsi twari dufite Juno dufite DJ Pius dufite DJ Igasha Lon na Rusamo Yuhi Mike na Amide DJ ariko kubera ko abantu bo kukibuye bikaba ari ikarongi n'abashaka kujyayo n'urwego dushaka gushyiraho ibintu twaje no kongeramo na Bushari Bushido Bushido Nyatrapo bikomeje kuba byiza cyane ni igitaramo wateguye kubera iki nawoje mu ruhando rwo gutegura ibitaramo naga ubwa mbere ariko igitaramo kino giteguye kubera ko turi ikarongi ni turi mu bikorwa byo kugira ngo nago umujyi ukiri Kigali gusa umujyi usigaye waragutse ubungu no Musanze hari umujyi ikarongi hari umujyi Gisenyi kandi abantu bakeneye kujya ku experiencing ibyo bintu kindi turimo turacyarimo turaserebura intsinzi y'umukuru w'igihugu so rero muri ubwo buryo bwo kugira ngo n'abanyakarongi babashe kwishimira ibyo bintu tumaze kugeraho babashe kwishimira ko umuhanda bawo bakoreye ubu ngubu abantu bagenda bakagera ikarongi nta kibazo bakabasha kuexplore ibintu biri kuko ikarongi ni umujyi w'ubukerarugendo ufite ibintu byinshi cyane byiza iyo experience rero nicyo gihe ngo tuyisharinge abantu tunishimira intsinzi y'umukuru w'igihugu Okay. Hanyuma mwagende kukimuhitamo abahanzi uvuze Juno uvuze Bushari uvuze Pius na Yuhi Mike mwagende kukimubahitamo abahanzi kujya mwashire muri iki gitaramo cyanyu. Twagendeye ku byifuzo byawo tugiye gusanga ikarongi nabo tugiye kujyana nabo cyane tunagendera ko nabo bantu bari mu bashoboye bashoboye ibyo tugiye ibyo bakora barabishoboye so n'abaturage b'ikarongi ntago ubu ni inshuro ya mbere bagiye kubona Juno nk'urugero nubwo bagiye gutaramirayo nubwo bwa mbere agiye gutaramirayo urumva rero hari impamvu nyinshi zo kubahitamo uko barashoboye igana Sharon ni aba DJ kazi beza bari mu kazi kandi bakora akazi kabo neza DJ Pius ni uko nguko Juno ni uko nguko ni umuhanzi uri mu kazi Bushari ni umuhanzi uri mu kazi rwose abantu bariya nabo barabakeneye cyane bagiye babadusaba so ko nuko nabikubwiye ntago ari ubwa mbere igitaramo cya nyuma naherukaga gukora na kigozi umwaka wa 2022 uko umwaka ushize ntago nari mpaye nagikoreye Gisenyi kuri stade kandi cyagenze neza cyane rero ndizera ko n'iki ngiki kigomba kugenda neza cyane yego kuki se wahisemo bariya abahanzi bagendeye kuki kandi bakababona ko n'aba DJs ari benshi cyane no kubereka nkuko mbikubwiye bariya abahanzi barashoboye mu kazi bakora kandi n'abaturage hariya barabashaka bagiye babadusaba ikindi ubwiye ko Juno ari ubwa mbere agiye gutaramira hariya ikarongi iki ni icya mbere ikarongi ni ubwa mbere agiye gutaramirayo n'abariya aba DJ bose nibwo bwa mbere bagiye gutaramira ikarongi yego urabizi mu myaka yashize mu myaka nk'itatu ishize ikarongi yari afite ikibazo cy'umuhanda utari nyabagendwa wagendwaga ariko ntabwo wari uri mwiza ku buryo abantu bishimiraga kuba bakora ingendo bakakora izo ngendo ariko
ubu muhanda barawukoze niyo mpamvu bo bafite ibintu byinshi cyane byo guserebura muri no manda. Ubwo so muhanda wa Muhanga Karongi nuwuhe? Ni kwishimira ibyagezweho muri rusange. Ari ukwishimira ibyo tumaze kugeraho twese. Okay. Hanyuma abahungu ntabwo baguhenze ko ku biciro. Azagaruka. Ku biciro byo niyo standard niko rwego tumaze kugeraho. Ariko ntabwo ari no kuvuga ngo azagaruka. Icy'ingenzi nuko tuzagera ku cyo dushaka kugeraho. Icy'ingenzi nuko tuzakora ibintu kandi tukabikora neza kandi abo abagenerwabikorwa bakishima. Naho ku bijyanye n'amafaranga byo erega urumva abantu tuba dukorana nabo baba bashaka nabo kuexplore ibyo bintu bashaka kuexperiencinga nizo tuba bakazexperiencinga bakejyana abafana babo ariko urashoboye utazunguka tujye muri showbiz y'amafaranga. Okay. You invest no gain. niyo mpamvu kwinjira ari ibihumbi wiguze uyu munsi ni 5,000 asanzwe tukayigura 15,000. Okay. W ni 200,000 uzayigurira kuri gate azaba ayigura 10,000 ayigura 20,000 VIP. Kuri tabureyo ntacyahindutseho. Rero urumva iyo mpamvu icyo giciro kiba kiriho ni uko nyine tuba turi no muri business. Amatike agurwa hehe? Ntabwo na predictinga mubwirenga amafaranga ngo amafaranga ngo ntabwo neganya ko amafaranga zaho amatike ari kugurirwa hehe? Okay, tugire hano umuntu yakora amatike yakeneye kuyigura none amaze kumva radar akeneye kuyigura. Abumva radar itike zabo bazazikura hehe? Bazatsinda bari Karongi n'abari Kigali bazamanuka? Ni ukuvuga ngo abarimo baragura amatike uno munsi mbere ya konseri barimo barayagura kuri website yitwa turimo turakorana nabo ni westcoast.event/karongi-experience. Ni ubundi bayita sync ni abacuruza amatike. So ni westcoast.sync/karongi-experience. Bajyaho kuri urwo rubuga turimo turasharinga link baguraho amatike. Kugeza uyu munsi amatike ariho available kuyagura kandi ku biciro biri hafi. Akanyenyeri nako kariho. Ukuba umudafite ushobora kujya kuri website ushobora gukanda akanyenyeri 6 6 2 akanyenyeri 7 7 akanyenyeri 7 0 0 akanyenyeri 3 4 6. Okay. Nabisubiramo 6 6 2 akanyenyeri 7 0 0 akanyenyeri 3 4 6. Busharara aho ngaho sinawe ngo abwire abantu b'Ikarongi cy'abashyiriye uwarungiye. Busharara aho ngaho ntabwo muri kumwe aho ngaho? Warungiye ntabwo nimwumvise neza. Sorry. Nta muhanzi n'umwe muri kumwe aho ngaho ari Busharara cyangwa se ntawe uri kumwe aho ngaho? Wanze network igora. Bushido, network. Ubwo naboneka rero. Nta kibazo na ndi kumwe na Bushari na Mugora. Bushido yabwira abanyakarongi, abwira abanyakarongi. Ibyo bafitiye gusa bafitiye ntari. Bakabyumva nta kindi. Sama, kamuka mwohereze nta kibazo. Mushireho ntari. Bushido. Ya. Ikarongi ko nta nkuta zihari. Uzamene. Karongi ntare nkuta zihari. Ntare David wajya ni iki bari Karongi? Karongi murashushe. Karongi nta nkuta zihari za arena. Karongi murashushe. Murashushe. Karongi se kucibuye muri tayari. Bari tayari barimo bakumva muri amazaha. Eh bakurikira radar kabisa si bo radar barayikurikira. Ahubwo bimeze bitura bajyanira icyo nyuma yo kuva Burayi. Nyuma yo gutarama muri kampeni witwaye neza ubu abanyakarongi baje kuri Bushido urabizeza iki? Network zikugenda nabi ariko twe turi kukumva. Yego twe turakumva si bo radar turakumva. Muri kunyumva? 5/5. Ah ku itariki eshatu z'ukwa 8. Mba muri kunyumva muri tayari? Abanyakarongi bari tayari.
network ni ikibazo kwitari cy'eshatu z'ukwa munane yego itayari kinyetrap gengo ikarongi muri tayari network karinevo beach kumazi yego numiye n'ubugambe cy'ikintu cy'abereje kubabwira yego numiye abagangsta bose bapfana kinyetrap n'abashiri babo abazagira mbe semere ya gafi agafi agafi kuko wana agafi kawa kawa karongi nanyi ndagakumbu ni mama yake wahiruka rya ari bushido tukarya sho umva tukarya sho paka bukeye uheruka karongi ryari karongi maheruka aciye n'igihe menaje mu bikorwa byo gushutinga video Ya. Ubwo yari iyihe ndirimbo? Ni ndirimbo cyacya irasohoka vuba ngaho iri kuri album ya Full Moon. Ni ubwa mbere ugiye gutaramira Karongi? Yes, ni nk'ari ubwa mbere. Ubwa mbere byabaye ntabwo byari nka show, byari ibintu bya... Yari pura bisanzwe. N'abavandimwe turi kwenjoyinga. Karaga pura apu kari aho ngaho. Eh? Karaga pura apu kari aho ngaho gutyo gusa. Ya jari boro ya chill ibintu bya chill n'abavandimwe. Okay, Bush reka dukushimire cyane akoze kuganira na Isibo Radar. Murakoze cyane, murakoze. Kuwa gatandatu. Tsinda tuzaba turi kumwe. Oya, babwire bose. Bari tayari bashake babe tayari baze baryifi. Baze barya gafi. Baze barya gafi ko kumaze. Baze bafite kinyatrap ku mutima, kinyatrap ku mugongo. Zana. Asante sana. Okay. Pow. Kripa. Godi bushari yire uzuva kaza bahari cyane. Ndabona ushaka kugikaro ndi ntago twabwirisho none dufite abafitiye tike byiri twafitiye kuri uyu munsi. Z'umuntu za. Cene kujya iyo zivuye muri Isibo Radar. Ntaje unduza babeshya ngo bafitiye tike za. Igitaramo ubundi kitazaje gica mwahanga nawe uzakiba igitaramo. Ntabwo cyakitwa igitaramo. Na hanga. Bafite gahunda kuri karongi muri iyi weekend bumva. Ubwo nuko ngo abanyakigali tudushatse twaba dufasha tukazinga tukagikarongi. Twazagaruka muri cyacyumwe twamanuka kuko kandi kwa mbe nagari kwa imyidagaduro umuganura ni ryari umuganura se turi mu kwezi kwa hari umuganura izuka kwinjira mu ijo ko ijo turakwinjira mu itariki ya mbere umuganura ni ryari twamanuka tukagira Karongi kwa show biz yawe yaranakwamye hari twashyushye tukareba radari tukareba ibyari ibyo tukazakora radari ku mana Karongi nyindi buze kumwakira mu kanya gato cyane nazi kuba yajya kure ibintu bimeze neza cyane ndamaze ibintu byoroshye cyane uri hafi abeta yari Karongi reka tumanuke cyane hanyuma mbere ko twerekeza kuri akabanza nsange kwanza banze mbaga banzibagati ke kamwe byuze uri hafi ndagenda mwakira uko iminota igenda iza kuri YouTube sinda za social media ntago bashaka kuyatsindira amatike kuki tubarenganya ubu nshaka umuntu hamagara nshaka umuntu hamagara yanditse se kuri oya hamagara none sinyandika aramenya ndi mubaze cyo kibaga nyine ubwo kimubaza gisubize oya yaje ubwo yaje cheating none sari bibi wareme abandi ba isiba hado Alo. Yego. Yes, thank you. Beatles. Yes. Wiza neza. Ura hansanga. Uri Karongi se? Tumanuke ryari? Ura hansanga ndiyo. Uriyo? Tuzabonane nanye nzaza. Uzaburiyo? Yimiyo tike yime. Yaha, urinde rero uri tubwire ngo baze akabazo kamwe. Nirele Abdul. Abdul Nirele. Yego. Ikibazo cya mbere ni amazina ya Juno Kizigenza asanzwe. Amazina ya Juno Kizigenza. Kizigenza ikipatera. Naba nasanye. Jesus. Zayubuhana. Indirimbo aheruka se ni iye? Aheruka ari kumwe na Weizi. Indirimbo aheruka yitwa gute? Iriya ari kumwe na Weizi bari kwamamaza muzehe yitwa Uwanjye. Okay. Icyo ni kimwe indirimbo mbere yakuranye yitwa gutse nakoranye nawe izi away hanyuma hari aba DJs bari kumwe na Juno bakuranye indirimbo iyo ndirimbo urayizi
Edgar Shalom. Undi? Undi ninde? Na Yuhi. Oya ndavuga mu DJ. Amide DJ. Undi? Azabari DJ ariyo Amide DJ ariyo na DJ Payas. Harabramum. Wa DJ? Azabariyo Higa. Amide DJ. Ushari. Na Juno. Na Yuhi. No, ne se DJ Higa bari kumwe nande akorana nande bari kumwe nande DJ Higa bari kumwe nande nange bari wenyine yitwa Rusamo. Okay, ma nimero yawe n'amazina kugira ngo turi korohere ubundi nawe uzugire kwirira shuru atuye hehe ari Karongi yonji ari Karongi umva kalisa cyane radar irahagira si Karongi bandi kumva mbakurikiye ku mbuga nkoranya paka Sanda. Urahamagara ukurikiye imbuga. Amazina yawe ajya nayawe. Nirere Abdul. Nirere Abdul. Katubyandike. Nirere Abdunov. Abdunov, njye biri kwiranga muntu, nabo dushaka Mike A. Abdul. Abdunov. Abdunov nibyo. Abdunov. Izina ry'icyarabu. Okay. Nimero iranga nimero ya telefone. Ubwitikiza mugeraho gute vinki kuri WhatsApp cyangwa yazayifata nimero ya WhatsApp gutse muzamvita cyangwa wa mugane nzayibona ufite WhatsApp se basi urayifite yego iti turayibona nta kuri WhatsApp baraza kwikoreza kuri WhatsApp ya urayikoreza ijuru za nyibutse cyangwa nejo bundi ni Rwanda zabandikira ku mbuga nkoranyambaga kuri Instagram zacu utwandikira nta kibazo sawa okay ibyo ntitashye injira tashye nibonye nyirayo ugasigaye ahitwa nebyiri ugasigaye imwe indi tuzayitangije ejo kwa kangahe kwa kane kwa kane ejo no musi ni kwa gatatu ejo ni kwa kane ndiye kwa kane ni kwa tanga ejo kugira abantu babe batanga ni bari nugenda abone ukazagenda amanuka kwa gatanu karongi se namasanga bakizuru byatsegwe naho wanyuze uciye uwo muhanda mwiza bavugaga uwo muhanda bakoze ikora ntabwo nyura mushi Jewe nimeruka kucamo nice kagura. Nahise nzinukwa. Ubwo reka nzabucemo ndebe ko ari sawa. Urumva gire dice. Ubwo umuhanda bwo kibuye muhanga se si bavuga. Siwo muzima. Ni wowe kuvuga bwo. Ni ukoze. Siwo mushya sa ubwo. Uda ni wowe warucitse. Ni wowe udarutarukoza ahubwo. Kuko njya yo warucitse cyane ariko. Ubu ngubu no kuva nibyo. Ngo tuzabucemo turebe natwe. So nacho. Ubwo nuko bimeze kuri go safinye tumushimire cyane hanyuma dushimire uyu musore bashe kutsinda akazi katubwire ngo congratulations nubwo uzagenda uturamane na Higa Rusam ya Payas Juno even na Yuhi Mike ndetse na Bushari umva ko bimeze neza cyane byose bikora hanga muri radari na handura kuri nziza ngibi no way no way no way no way